mugenzi wacu akaba ubundi giye kuganira ku mukino ubundi utari football hano mu Rwanda bezi ko na football arayikurikirana yarayize ariko ibibazo ubundi twitaga ko bibera muri ya stade amahoro kuko stade amahoro niyo ari ministeri ya sport niyo ari komite olympique nandi ma federation ku rugero rwa 80 kwijana cyangwa 70 kwijana ese ubundi uretse y'umupira w'amaguru ya cricket arena Pascal karibu muri BFM murakoze cyane tubwire uretse kuyemo y'umupira w'amaguru ya cricket iyindi itarabaga itabana na ministeri ya sport ayicumbitse ni iyi hari n'izigenda mu bikapu kandi nazo zirahari ushatse shaka kuzikubwira nuko tariyo topic twateguye ariko hari n'izi mu gikapu cya Adidas niba tubiye president wa federation wenda ya Sheik eki ha federation ya Sheik chis ariko yabarizwa amara kuri yabarizwa ku ngo nge kuba nk'urugero nka federation ya karate nubwo president yayo ariyo yowe na komite olympique aharantu yakoraga akazi iyo bajyaga kumutumira evitasi bayimuzanaga ku kazi bivuga rero ko nta office nuko bakora mukino ukomeye nka karate cyane rwose na office bagira okay nibo bayifite simbiza ariko hari ibyo bintu urumva evitasi bajyanaga kuri office ya president no kumigeri nta nuzi bakayisana kuri federation kuri biro hakorera akazi ndikuvuga ngo nimbuye we nka federation wenda tuvuye gisoro bakayi invitasi bakazana kuri BIB bunda bakanyamigeri baba bari smart babarize bafite amadari bakomere rero numwe mu banyamakuru bafite experience imyaka ubunika bakaba 20 cyarenga oya ntago geraho irenga 15 yego nakora ibinyamakuru bitatu ariko nakoze mu ishami rya sport yego nakora ikinyamakuru cyitwa Rwanda Champion yego guhera muri 2005 mvamo njya hose arizo sport muri kuvugana kurikiraga yego guhera 2007 njya mu kimba kuri zuba rirashe cyane New Times ntangira n'umunyamakuru usanzwe birangira mbaye umwanditsi mukuru ungirije ushinzwe sport n'imyidagaduro nyuma y'imyaka 10 aho ngaho mpakoze ubundi mu kimba kuri kitwa impamba.com okay impamba Pascal bakomete n'impamba yateguye. Afite n'impamba. Imyaka 17 ari muri sport hari experience nini afite. Tujye tujye kuganira ibyo twavugaga tuti reka nawe tumwakire muri studio birebana n'imiyoborere y'amashyirahamwe y'imikino hano mu Rwanda cyangwa amasosiyasiyo y'imikino n'amafederation. Rimwe na rimwe usanga irimo ibibazo kubera abantu bayoboye mu byukuri baba badafite ubushobozi wenda cyangwa se banazanwa wenda ari byashoboye ahandi yazanwa mu bindi bikanga biri mu biteza ibibazo nk'ibi ngibi usanga nka rege huye nabyo kuko ugiye kwinjira mu kibazo rege basketball club huye nacyo ahanini uraza kugisanga mu miyoborere kuko rege si ikigo kigeze kibura mikoro oya kandi hanashakishijwe na mikoro hari na mikoro yandi mbere y'uko ino kipe ijya gukina bivuga ko Sidik budget ya rege basketball club urayizi y'ikipe muri ino mikino ya bare yose miliyoni 900 z'amafaranga y'u Rwanda byari rura mukino wonyine twabo apana no mukino no kujya Dakar Kigali reg budget yari miliyoni 900 z'amafaranga y'u Rwanda kuri biriya twabonye urumva kuri biriya twabonye kugahinda gakomeye kasigiwe abategura bare abakunda basketball mu Rwanda urumva bayobozi ba basketball mu Rwanda bayobozi ba sport mu Rwanda abafana hirya no hino mu gihugu kugeza naho hari umwe mbo twahuye ku mugoroba ruri Dakar yambwiye ati Jariki ubundi mwebwe murabona ibi ngibi none aha hano ariko impungenge nubwo bazari zatangiye tukiri ni Dakar abantu bavuga iyi kipe iri gukina gutya izabasha kugera i Kigali ukibaza uti kubera iki so nibi rero ariko ubwo twahinduye ibya bare nyine yabaye chapitre yabaye ifunzi tugiye kuyindi chapitre tugiye kuyindi chapitre ngira ngo abantu ku mbuga nkoranyambaga babibonye poste dufite muri rusange Pascal arajya kugenda dufasha mu naribonye bwe buhagije muri ino mikino mu mikino muri rusange dufite match adongero igaruriho muri rusange abantu nabaje kuri YouTube channel n'abari kuri 95
mu byukuri bumve ibyo tugiye kuba tuganiraho kugira ngo baze no kuduha ibitekerezo. Ese abayobozi mu abayobozi bo muri sport mu Rwanda bashyirwaho nande? Ni njye rubajije ubwo n'abadukurikiye bose baraza kudufasha. Ese barasunikwa nkuko bivugwa? Barazanwa bara terime nk'iyo ngi ibyo bintu nkuko bivugwa cyangwa se uburyo bashyirwaho bwaba uburyo abayobozi b'ama federasiyo amashyira hamwe imikino n'ama asosiyasiyo uburyo bagera ku buyobozi byaba bisa nkaho bisunikwa n'umuntu wari we wese yaba ari imwe mu mpamvu ituma wenda n'umusaruro uba nkene muri sport kuko umusaruro dufite muri sport mu byukuri ntabwo ushimishije. Nimubi cyane nicyo kintu tugiye kuganiraho cyane rero kugira ngo abadukurikiye baraza kutwumva. Pascal nk'inararibonye nk'umunyamakuru mugenzi wacu uracukumbura urandika mu kinyamakuru impamba.com tujya tubonamo inkuru nyinshi zicukumbuye yego wasubiza gute kuri iki kuri titre yacu cyangwa kuri iki kibazo cyacu? Rero nkimara ko ni topic ntago hari mugeze mwemeza mwabajije ariko ngiyewe naye ndaza gusubiza ngiyewe nemeza none ntange n'impamvu nemeje aho mwabaje ngo ese abayobozi bo muri sport bashyirwaho nandi uwo muntu bashyiraho turibuze kumutinda aho ariko arahari nawe turibuze gutunga urutoki wari we uwo bishoboka ko tuvuga izina turamuvuga uwo bidashoboka turekana ko icyo kibazo gihari kandi uwo muntu ahari ababishinzwe bamukurikirane kuko ari kwica sport. Noneho ahandi mwabaje ngo ese basunikwa nk'uko bivugwa yego aho ngaho mpise nemeza hari abashyirwaho nande uwo muntu turaza kumushaka ariko aha ngaho yuko basunikwa barasunikwa kubera iki tugira gutya tukabona mu matora ya federasiyo y'umukino runaka tukabona haje umuntu tutigeze tubaraza kuri match nk'iyo bare yabaye ngo abe yarahagaze agire gute tubone ngo aje kubera wenda urugero federasiyo ya basket abantu bahita bibaza se uyu muntu avuye hehe. Noneho iyo bibaye gutyo nkatwe nk'abanyamakuru tugera twajya mu banyamuryango tukababaza mwabantu mwe uyu muntu yavuye waje kubayoboka ati nako twabonye yaje gutyo none se ko mwamutoye none se ko batubwiye ngo tumutore nyine twari kubigenza gute? Ibyo rero ni ibintu ntabwo ari ibanga abo bantu barazanwa ni kwa gatandatu ubushize ari radio narindiho ndavuga nti muri federasiyo y'umukino w'amagare bafite amatora hahanganye abantu babiri umuntu bita Rwabusaza Thierry wabaye mu kino w'amagare rwose ijya amagare twabonaga mu Rwanda hose bamye ko abanyonzi abantu basiganwa ku magare yego babitiraga abanyonzi kukwerekana ko badafite agaciro ariko iryo zina ryarangiranye no kuyo epoke yabo niko nabwiye ntahanganye n'umuntu bita Murenzi Abdalla twese twamenye nk'umuyobozi wo mu nzego z'ibanze tunamumenya muri football tariko ubukandidatire ziratangwa ikandidatire ya Rwabusaza Thierry iratangwa ariko bamutegeke kwikuramo ibyo nabivuze mbere ko biba ndanavuga nti amakuru ufite nuko ministeri ari iri muri inyuma kuri mu bijyanye n'izo mbaraga ministeri ya sport kuruta uko zaba imbaraga z'abanyamuryango ndavuga nti natayikuramo mu bimbazi ngiye kubona mbona kwa mbere mu masaha nimugoroba ariko rawugira urutonde rw'abantu bari bwiyamamarize kuyobora ishyirahamwe ry'umukino w'amagare amatora araba kuri icyumweru mbona Rwabusaza ntarimo mbona n'abandi bantu nabo bo ntibarimo naca ku ruhande nabaza ati rega babategetse gukuramo kandidatire aho ngaho rwose niho nahereye mvuga yuko ese barasunikwa yego. Arakoze cyane Pascal ngira ngo ni mu ncamake urumva ko birasa nkaho agenda yemeza birasa nkaho agenda yemeza urumva atangiye no gutanga fact atangiye no gutanga ingero zifatika ngira ngo wenda ubwo na match adaragenda dufasha ku buhanga bw'ibyuma agenda twereka uvuze uti nko muri cycling niyo utanze urugero dore ko ino federasiyo ifite n'amatora mu mera harimo na ingero za zindi nyinshi ariko navuze ntange ku rugero rw'ibintu bitwegereye ruri hafi yego ibintu bihari none bisa nk'ibigezweho yego kuri ino liste Ferguson yadushyarinze yego ndumva ariko wa reka ndebe liste yasohotse ryari ni muri kino cy'umweru shobora kuba ari nko ku wa mbere kwa kabiri yego liste yasohotse kwa kabiri iyi liste tubona hano iyi liste nayibonye kwa mbere liste yayibonye kwa mbere yego
Okay, binumvi hano rega izini federation. Ni bwo kwa mbere. Kwa mbere kuko urupapuro rwanditse ko bikozwe ku itariki president komisiyo y'amatora. Asinye ko bikozwe kuri tariki 26 none kwa 23 Gicurasi 2022 komisiyo y'amatora. Ikimara gusohoka n'ese. Wari yari yakugize. Njye nari nyifite. Kuko ni bwo yasohotse ku mpamba.com imuntu n'ibintu. Yasohotse kuri iyo tariki. Kuri 26 turabona dukunda kubona izi liste nyinshi muri sport z'abantu bari ba candidate iniki. Yego. Wowe uti hari abandi babiyamamaje bagasabwa gukuramo candidature cyane rwose aha Murenzi Abdara urashimangira ko atari yamamaje wenyine kuko gutaka candidature ngira ngo bizwi na komisiyo y'amatora ese kandi urutonde rw'agateganyo ntabwo warubonye liste y'urutonde rw'agateganyo yari yasohotse oya nimba wenda hano ndabona uri guprojecta mwerekane ku mpamba.com birahari hari reka uturutura nta kibazo yitu fungura mpamba.com wari tubona inkuru yasohotseho ubone n'ubwo rutonde rwasohotse rw'agateganyo kandidatire ya Thierry Rwabusaza yakiriwe kwa gatandatu kwa mbere tubona hasohotse kuri liste nuko ngo yari yije kwiyamamaza bitekerejeho eh ya ngira ngo iyo turimo turabona wenda turareba niyo liste wenda mbere iyi niyo iri officiel y'abakandida iyi niyo official y'abakandida bari biyamamaje y'agateganyo ku mwanya wa president uriho umuntu umwe Murenzi Abdara kuko ikipe y'igihugu itakini idafite umutoza ntabwo federasiyo yagira komite idafite president ubwo icyo gihe tuvuga kuti president ni Murenzi Abdara vice president karanga Francois ntabwo vice president uko amategeko abiteganya igomba kuba ifite umuntu yiyoboye ubwo rero ubwo nawe ni candidate ubwo nawe ni nuko nguko vice president wa kabiri Kayirebwa Liliane ubwo nawe utushimangira uti nuko nguko cyane umunyamabanga mukuru numwe bwana Benwa Munyanyindi ubwo nawe witumenye yuko azabwongo umubitsi numwe abajyanama ni bane komisiyo irimo batatu ariko iyo ubwo tuba tugiye komite executive ni iriya myanya itanu cyane iriya niyo zingiye ubundi niyo ki yego imyanya itanu turabona aho umuntu umwe liste y'agateganyo rero sinzi niba yo mutarayibonye ntago ariko rabimeze hehe hariho nko kumubitsi hari umudamu bita Asia hakaba n'uwitwa Gilbert uwo nguwo yari umubitsi nabari bategetswe n'abo bantu benshi bategetswe kubabwira bahawe briefing yo gukuramo candidature yawe nuko ngo ushaka kubinyomoza azagenda ajye mu rukiko abo bantu babishimangiye ko bategetse bazaza babashinje kandi kuri kugaragara yego ariko ndabona nko kumubitsi bari babiri indi myanya yo bari umwe kereka ku mwanya wa president kuko ku mwanya wa president ndi liste y'agateganyo imbona ku mamba.com ndabona ku mwanya wa president Murenzi Abdara na Rwabusaza Tsiye yego noneho ku mwanya w'umubitsi ngabona Bizimana Robert na Ingabire Asi yego bivuga ko aba bantu basabwa ko bagomba gukuramo candidature gose niko kuri ikimenyetso njye gutanga cyuko babitegetswe kandi abanyamuryango bikababaza ku cyumweru rw'amatora agomba kuba yego nuko abanyamuryango la majorite ntishyigikiye yo mu magare ntishyigikiye uburyo kugira ngo ishyiramwe iyoborwe n'umuntu umwe n'umuntu ubo badashaka ikizakorwa amakuru fiti nuko bose bazanga gutora none ku mwanya wa president bazajya bakikurikira papuro bashyira bazashyira oya oya cyangwa se niba kumarika ku buryo oya ishobora gutsinda ishobora gutsinda amatya cyane rwose noneho ya oya tsinda amatora akaba ikindi gihe kuko kwa gatandatu turavuze nti Thierry Rwabusaza ashyira mu kandidatire ariko ntago ku rutonde rwa Burundi bizakunda nibindi nabyo ndabihanuye kandi ubwo impanuro yanjye 99% ibishoboka kuko abanyamuryango nibo batoro kandi avuga ati twebwe uwo muntu gana sheko ntago tumuyige yego he ari ati twebwe none se amatora adashingiye ku banyamuryango ntacyo abamaze kuko kuza ngo me Murenzi Abdara uriya izina rya meya uriye ni meya yabavangiye bavuze meya twumva Murenzi Abdara yego yego uwe urabona hari ukuntu ujya gushaka amajwi mu bantu ukabwira ati ngewe nda urabona ubu umukino w'amagare w'u Rwanda asubiye inyuma kera twari ku mwanya wa gatanu twawuyoboye igihe kinini muri Afurika ubu turi ku mwanya ni umwanya wa kane ubu turi ku mwanya wa karindwi wa cumi yego twarasubiye inyuma cyane wenda nkakabwira abanyamuryango ati wenda ngiye gukora ibishoboka byose ndatuye batatu ba mbere muri Afurika arabwira ati ngiye minisiteri
ni njye shaka ko nyobora amagare mugomba kuzanora ngo siruviye migabo n'imigambi wo wayije nyuma tuye tuvugisha ukuri uko kwa bari gutera ubwoba abantu kandi na abo babwira nabo n'abantu bakuru n'aba president ama equipe ntabwo ari byo bintu bashaka kubyemera rero ku cyumweru turabona ukuri kw'abanyamuryango aho bahagaze abanyamuryango niho hantu tujye kubona ubundi ahandi hari ukuntu baba haburaga bikakunda ariko mu magare abanyamuryango baragwa twe turajijutse kuko hari ibintu biba bikitirirwa inzego tutazi ariko ari impamvu z'abantu ku giti cyawe ari ubushuti dufitanye twiganye iki cyangwa udashaka kuriya kwazamo kuko avukana na runaka kuko basangira na runaka kuko wenda tashye ubukwe za munyangire zidafite impamvu rero izo ngizo mu magare dushobora kubona impinduka wenda igihe abantu bahere babisakuza ariko wenda ntabwo turi bwibaze cyane amagare yabaye wenda ni nka case study yo urumva ko byo ku makuru turimo dukurikira kino cy'umweru nange nabonye nuko Sidik ari giye amatora ataba ku cy'umweru abihanuye Pascal kuri cyo Pascal ahanura ngi kindi gito nakongeraho nuko hari n'igihe bamwe muri abanga bashobora gupulling out muri finalist twabonye rwose none umuntu akibaza ni iyihe mpamvu kuko byose biragaruka kuri ministere ya sport ubu buryo ari bwo bukoreshwa kuko tudaciye ibintu ku ruhande ntabwo ariko ubuso uzabona liste yo muri football abantu ari ba candidat unique bimaze gufata ntabwo ariko ubuso uzabona ko muri basketball uri kwa kurutonde yari candidat unique ni copy paste ntabwo ariko ubuso uzabona abaheruka gutora ni muri ferwa handi buri mwanya uriho umuntu umwe sibyo ntabwo ariko ubuso uzajya kubona muri football tumaze igihe kinini tubibona umuntu akakubwira tuko bigenda kose yaraza kuba president bitangiye no kuva ku mafederation bitangiye kwinjira mu rwego rw'amaclub amwe namwe amasociation ya sport kandi still bikagaruka ukumva ko nanone izina ministeri riragarukamo tutabeshye tudaciye ibintu ku ruhande ntabwo ubuyobozi buhari none aha muri Lyon Sport bazabura kukubwira ngo harimo akaboko ka ministeri si association se ntabwo tukiri ku rwego rwa federation harimo akaboko ka ministeri ese ubu buryo bukoreshwa mbonye nacyo kibazo wenda kinini ngewe umuntu wese wayobora federation umuntu wese wayobora association ya sport na kinini mbirebaho urabyumva icyo ndeba ni kimwe ese uwo muntu uko kugiye kuyobora iyo association cyangwa siyo federation first of all we arabyiyumvamo icyakabira afite n'ubushobozi ariko ufite ubushobozi ariko no kufite nubwo bushake yo passion noneho bikanatuma ujya gukonvinka inteko itora ese ni kubusa uzabona atletisme umuntu ugiye gutora usanga president numwe wenyine vice president numwe vice president wa kabiri numwe aho rero biramutse byakozwe n'abanyamuryango byaturutse mu banyamuryango kuko ishyirahamwe ni iryabo association ni iyabo nge nta kibazo abantu munamutse bicaye bakavuga bati turabona yuko she afite ubushobozi bwo kuyobora ishyiramo ry'umukino w'umupira w'amaguru mu Rwanda nta kibazo bakanamushyigikira ariko ni ikibazo mu gihe urwego rwaba ruri hanze uko bivugwa rushobora kureba rukavuga ruti twe turabona yari ufite ubushobozi bwo kuyobora iri shyirahamwe cyangwa sino association bikaba cyaba ikibazo ko abanyamuryango batabyiyumvamo rimwe na rimwe ugasanga abo bantu nta n'umusaruro batanga rwaje gutya sometime rimwe na rimwe piragoye kuko wumva uba wazanywe Pascal ubu buryo wenda ntitwibaze cyane kuri iyo Ferwasi urebye muri experience yawe byagiye bibaje ariko agiye atanga ingero ubu buryo bw'abakandida unique ubu buryo bw'abantu wenda bashobora kuba bafite uwaba n'umurasunika urubavuganira ubundi wowe undi cyo nakubaza ni uburyo ubona bwatanze umusaruro kuva bunatangiye ibi bintu rero reka mbere ko ngira icyo mvugaho ngaho mbanze nerekane ngo byaje bite byahereye ku ngoma y'uwe ministre byaje kugenda bite kuko nabwiye ni hariya muri stade amahoro bakiriyo nasaga nk'uwo afite indi biro wenda batabizi ariyo mpamvu uburyo byinshi byagiye biza byasaga ndeba ni ukuvuga ngo bino bintu niba nibuka neza byatanye nko muri za 2017
cyo giye ministre sport n'umuco yari Uwacu Julienne bihera kuri federasiyo ya atletisme icyo gihe hari haje komite twagombaga kubonamo impinduka nziza yashobora gutuma tutazabona marato y'u Rwanda iyoba isikwisi yose marato ubu nubwo igiye kuba ejo muri sibwo kutumwereza yego ariko ubu ntago ari shangwa rifite credibility ku rwego mpuzamahanga bitewe no itanagishyushye yego nta nubwo ubuse aha ngaha mwago bika mwakira umuntu wa federasiyo atletisme iyoba iyoba ushatse kuvuga iki iyoba eh bigeze igeze kuyoba cyane marato nibuka icyo giye niba nanibuka neza yayo byishure byiri marato yo byishure ntago bibaho se muri marato ubundi oya ntago bibaho cyangwa se metero 42 demi marato yirukanka kilometero 21 iyo rukanse kilometero 24 ubwo se ubakoze ibintu biri tekereke ibyo ni ibintu byabaye byabaye ndabyibuka kugira ngo ucenye amarambuka isanga uri gasanze kuko ni ikintu nibuka cyabayeho ndibuka ko iyo marato Pascal se yari irimo banyanya kuba Madame Jeannette Kagame na numufasha wa Kenya babirukanye babakoresheje urumetero byinshi raporo ivyo bari gukora cyane cyane yaba iskandare byo ubundi kubona ibintu nka biriya nta muntu bitwaye nta muntu wakwifuriza kujya muri ziranzu zimageragere ariko hagombaga kugira abantu tubona abantu yibuze uneguye uneguye rero no kuvuga ngo ubwo rera turasa kuhagira neza ariko reka mvuye ikintu byatangiye icyo gihe twagiye kubona tubona federasiyo ya atletisme tubona candidat president witwa Rukundo Johnson yabaye umukinnyi wa atletisme yego yabaye SG wayo azamura abakinnyi benshi ba myasiro niba tubazi kugeza ubu basugira James ari muri America ba magare nabandi bakinnyi beshi cyane twababonye kwera ko Johnson yari hari muri federasiyo afite anashinga ekipe uryo ukizakubwira president ukunda ibintu agira club abere president uwo ngo buryo bari seria anabyumva noneho tujye kora tubona gutya twumva Gasore Serge yari yamaje kumwanya wa secrétaire général yego Gasore yabye ibintu afite washinze ekipe nawashinze ekipe ya Nyarutarama atletisme wabaye n'umukinnyi ufite nibikorwa rikora biri gufasha abanyarwanda twumva ngo akuyemo kandidatire icyo gihe umuneta nk'abanyamakuru ubundi aho niho bagomba guhagurukira n'iki kibazo rero itangaza kuri ritabivuze twaba tugiye kuba nk'abandi bayobe barebereye umugambi mubi wacurirwaga iki gihugu imbaga y'abanyarwanda igashira rero niba dushaka nako duharanire iterambere ry'imbaga y'abasportifu itangaza makuru ntibe hano nabandi twerekane ko iki kintu cyo kuzana abayobozi batazi ibyo bajemo biri kwica ibintu none icyo gihe tugiye gutya tubona Johnson akuyemo undacikuyemo umwe bakambwira ati runaka kugira ngo akuremo bamutumye ku mugore we ko nokuvuga ngo ibi ari kuvuga cyane tubabwiye umugore ati genda ubwire umugabo wawe turamenye rwose ati yari ahantu n'umuriro abandi nkumva ngo bababeshye yuko bari gukorana n'umwanzi w'igihugu batagira kubashyira nka biriya mwabonye mu magare banditse ngo Rwabusaza ngo hari umukobwa yateye inda kandi nta rukiko rwiyeze rubimushinja ntaki kwera kugira gusa bamudestabiliza cika intege kuri gahunda yari afite nabo ba Johnson rero nuko byagenze babashyiraho ayo makesi ngo gahunda afite guteza imbere siporo ngo ntahure n'umurongo w'igihugu njyewe nkimara gushyira kuri status yanjye ko tuvuge kuri topic umuntu ambwiye ati topic nureba nabi iragutwara nawe abanyamakuru mukuri ngo tukumbuye haba hari ubushize rwo dorese kwakira tubwira ati abarimo risk ariko zose ugomba kugira na risk management yego noneho utaza kurengera icyo gihe tujye kubona tubona abavuyemo na ni team warari kumwe arimo nyakwigenda Patrick nibigira wahoze ari team manager wa Gasogi yari yamaje umwanya mubitsi tubona bose baragiye tujye kubona tubona bahaje umuntu bita mubiri gifideli ntabwo wari umuzi se reka nk'umuntu wari umaze imyaka irenga 10 nkurikira atletisme ukurikira kuko ndabizi ko atletisme nari nte nabona hantu yaje kuri stade wenda ikipe ya APR yamutanze mu kandida hasi ibyo bivuyeho icyo gihe ministre yari Uwacu Julienne ibyo bivaho haza uyu mubiri gifideli metre yego metre mubiri wayoboye federation icyo gihe nyuma ye niho marato zayo byizo shuro byiri tubona hano umuntu ubibaje hashyizweho komite ngushinga kugenzura ngo wayobeje marato ariko raporo yayo ariko yashyizwe mu kabati ni skandari ikomeye kugira ngo marato niba ari 42 hafi 42 abantu bakore 44 resultat ariko si uwo mwaka n'umukinnyi w'umunyarwanda bivuga ko yaciye ubusamo
mu rwego rwo kugira ngo byo byabayeho byabayeho mu rwego rwo kugira ngo barengere isura cyo byitwe ko ari umunyarwanda waje hafi ruvuba ise CS icyo gihe icyo gihe ruvuba ikintu byagenze aho yana imbere yaho ruvuba ni imbere yaho ariko direct technique wari uhari nani uhari ubu ngubu Peter ndacyayisenga ni wari kandi amakuru hari ubwo biri mu nshingano zi noneho buruvubi ukuntu byagenze numva operation ya ruvubi kurangwa bwa kabiri kigiye muri marato kuno ngo byagenze yaraje ngo yishisha mu ivuriro rya nyakwigendera Buhigiro Jacques hari muri stade amahoro abakinnyi bariruka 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 ibyo yanyire barazenguruka pe noneho bageze hamwe ho ariko afite ariko en contact n'umuntu ukukurikiraho bigeze ahita soka muri javuri sikazwe sikazwe ni wasifura avugana n'umukomiseri noneho ryavuriro ari sokamo agenda hari hafi yo mu migina ni operation numva ntago nayicukumbuye cyane ariko burya ntanduri vugira ubusa ahita yinjira mu gikuni noneho yari bube n'uwa mbere aravuga ati nimba wa mbere barantekerezaho cyane ahubwo reka nibere wa kabiri numva cyo gihe abanyamakuru bari kuri mikoro ati ruvubi ruvubi kandi cyo cyarashize nk'imyaka nk'itanu nta mwumva mu bintu bya atletisme ibaze ko umuntu utaheruka kumwa mu kipe y'igihugu te kubura kuri stade amahoro ukagira gutyo ukabona ukumva ngo ashabaye wa kabiri ariho ikimanuka na MC David cyo gihe yaratunguwe ruvubi ni wa kabiri cyane abanyakenya binje bavuga ngo siyo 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 Iyo biri byose ya mambure cyane. Ese? Mambure yaramukunze cyane. Ariko mambure akunda kayira cyusamo. Nuko byageze so ubwo nyuma yuko agiye wende ubwo ntagaciye abantu baraseka. Karagaciye mu none ejo ku iyo federation ya Metre Mubirigi. Mubirigi. Habizo skandale nyirarukumisaro ngara. N'umukino usubira inyuma. Umukino usubira inyuma icyo gihe hari nk'abakinyi batanu. Bahunze igihugu kuri iyo manda ye. Mbere ko myaka irangira rwose bagiye batari mu Rwanda n'urutonde naruba Salome witwa n'urutonde rw'abantu bari bari beshi cyane bahise babona ko atletisme nta higana yajya gukina hanze akagoma yajya gukina hanze akagoma bamwe ari muri Amerika kandi ari muri Canada abandi bari mu bihugu bitandukanye bagera kuri batanu kandi barabakinnyi batanga venir aho rero wa mudari twihe zero kuwubona muri ubwo buryo imyaka 5 ye irangiye uko manda yarangiye ari Salomagiye maratuyobye kwera ko yari yaje nawe tutazi ngo bigenze bite ko yaramaze gusimbara abantu twabonaga afite izina none tujya kuri atoneje ubundi habaye andi matora nanone ubu president wa federation atetse basa mushya mutamuzi wasimbuye mu Bubiligi n'ubundi ubona ko usanga wese byibuze asanzwe azwi muri sport atletisme nawe ntawe nigeze mbona nawe yaraza ko nabaje abantu bakeneye APR bavuga ko yigeze kujya bajiba hafi gutyo ibyo ni kwa kundi ngo twabonye zamani twabonye twigeze kugera wenda tubihuje n'ibyo abantu bakurikira cyane yego umuyobozi wa federasiyo y'umupira w'amaguru atubwira ati ni mwimbaza mu myaka ishize yose ni narabivuyemo sinanabizagamo sinarinzi nuko ni natorwa ndagiye natorwa ndagiye nisubirireyo yamaze imyaka hafi 3 ngira ngo afande kuri federasiyo aza kwegura anabivamo arigendera ariko iyo ni imyaka 3 mamutakaje mwebwe mamuyitakaje iyo myaka icyo kintu rero ntago aho cyabaye no muri komite olympique cyabaye cyane muri komite olympique kora ko arabwe ibi bintu yabikurikiye za muri olympique buryo zageze azikaribwa buryo abantu bavaho bavuye ku ngufu abavuye ku neza byose nabikurikiraga komite olympique mbere ko munyabagishaze usko yaburwaga na Robert Bayigamba harimo ba vice president eri witwa Philbert utagengwa wari umunyabanga mukuru nuko ngo manda yararangiye ye Maître Philbert manda yabo yararangiye nuko ndeshanerekana kuntu cyo kintu ari ikintu kimaze gihe kandi kitari ngombwa bashatse kugaruka none ngo umuntu umwe hamagaye Philbert ko Philbert cyo yakoraga muri CNRG arambwira ati ko ufite akazi urashaka iki muri birabiri ariko haba babazikora ka resistance ariko birangira Robert Bayigamba ataje kandi warazwe muri sport nta n'icyo twa nubaga hose yaza twa abantu bamutora yarazwe ariko nawe ku gihe cye Franchoman nyine hari ukuntu yabikino nawo imikino nubona yuko nayo icumbagira kurundi ruhande yabaye nawe yabaye president wa komite olympique cyo gihe ahita ajya muri America yiberiyo amasinyatire akayasinyira online ibiki
ibyo byose ni ibintu bakurikiraga kandi nkanabyaje kandi nawe ushoko ariko yari yaraje muri iyo nkubiri nkako nawe nawe yari yaje asimbuye ngira ngo Dr. Rudakubana afandi Rudakubana warugiye muri se warugiye muri muzindi gahunda yego amusimbuye ariko nawe mukuza ko ahubwo ubanza naho umuntu yanahera iko nawe byaza nawe muri ubwo buryo ariko wenda byibuza afite background muri sport kuko yabaye na ministry wa sport yego ari kubanza nawe atari tayari atari ready kuko igihe cyo nkuko bivuga ntiyakunze gukorera mu Rwanda ntiyakunze kugaragara yasinyaga maskara basitse seze ko buryo zino gusetsa no arabizi oya ntago ari gusetsa na makuru y'ukuri ariko narahaza makuru araha akabigasekwa nkakeza nyine yego yasinyiraga online ibyo byari bizwi rwose ko barateguraga sinya bakajya gusubikuza amafaranga komite olimpike akora adahari rero na aho ngaho niho byahereye uburyo ikigaragara cyo nawe yaje mu bintu bya kuyobora komite olimpike atumva muvumba olimpike nawe ntabwo yayumvaga neza kurumva ari abaye muri vure baye ministre ariko ku buryo nawe bishobora kuba byaramufasha igihe cyo kugira ngo abanze abyiga amenye ngo bikora ahubwo wenda manda ya kabiri yifuje kuba yayikora yego wenda ariko yarazi uko yaje asabwa kugenda muri ubwo buryo yego ariko nanone wamusimbuye nawe uburyo yaje ambassador Valence munyabagisha nawe uburyo yaje anyuze muri federation ya basket nari kuri cyane rwose dikwe ndusigwe ijyamo cyane no wenda ntumbone ariko yaza kuba munyabagisha araje kureba aho bakira basket nari kuba naramubonye oya byageze aho naguciye mu ijambo n'abantu muri basketball ramwe baraho kaguye atari ko ntago tumuzi ndumu sportif ubu kireke yaje guca muri Ferwafa kuko yabaye mu mambure ukomeye wa Rayon Sport yanabaye president wa association Rayon Sport muri basketball aba anyuzemo kuko yaje muri yaciye muri basket nabyo byibazwaho ni nuko nyine ubona nk'umuyobozi ku rundi ruhande meya nka meya Murenza Abdara aciye muri Karongi Cycling Club yego meya Murenza Abdara kuko we ni umustara araswe yego bitabibaza namusuze Grand Frere meya Murenza Abdara araza guhurira he na Karongi Cycling Club hago se nimba kunda magare kuki atayahereye ku ikipe usko iyo bicanwe mu ikipe yihuye byibuze huye cycling club wabyumvamo wenda gato ariko muri Karongi nena numvishije ko ari byangombwa itari ifite oya ikipe barayisheshe mu kwa kane ikora kutagira ubuzima gatozi ni ibintu byabaye mu nteko rusange na nayigiyemo yo nteko yene gusange yoruyirimo nayigiyemo ikipe ya president banga ko ninjira ariko nyikurikirana ndi hafi yayo president barayisenye ikipe barayise yavuga ati kubera kutagira ubuzima gatozi guhera ubu ibintu byose by'amagaro hagaritswe ubwo nuko bango guhagarika ku ikipe ye nawe amahirwe yo kugaruka kuyobora ishyiramwe ry'umukino amagare n'ese ko nabonye yari kuba butonde ari umunyamuryango wa Karongi se reka nkubwire ukuntu bimeze byagenze nuko bango nk'umuntu wakoze mu nzego ziba RGB se sitanga ibyangombwa yego ubuse baba barabaye meya ukaba nta muntu muri RGB muziranye nkubwije kuri ibyangombwa by'ubuzima gatoza yabonye mu gihe kitageze ro ku cyumweru cyangwa kwezi kandi bari baraje kubutakaza byararangiye nahandi ntumuziferwa fi imyaka amazi itagira ubuzima gatozi nizo za komite olimpike ariko we mu cyumweru kimwe yarabubonye atajyana na muri ferwa sini mwongere munyakire inteko rusange nongerera kandi nta nteko rusange yongeye kumwemeza byabaye automatique nyine yirukanuye mu nteko rusange ariko nta nteko rusange yabaye yongera kumwakira icyo kintu ni ikintu kiri gihari no mu matoro ku cyumweru nzayitabira numwongere mwangiye ko ni nyine ndabimenyereye nyine nzagenda sange bashyize ingufu cyangwa bashyize mu security ariko ngiye inkuru yanjye nzaba nayitaye aha so birumvikana yuko arakoze cyane Pascal Bakomere ni umunyamakuru ukora inkuru zicukumbuye akora ikinyamakuru impamba.com garagaraho zino nkuru cyane izi ni inkuru akenshi wenda abantu batajya babona umwanya wo kugarukaho ariko kuri nonshuro iyo urebye ukabona makuru ukanareba bwo yarageze wenda muri komite olimpika nakugira ati se komite olimpika ambassador Valence nawe ntago navuga ko mande yagenze neza yabaye mbi cyane yabaye mbi twibuka no buryo byarangiye yarangiye nabi none ari bwo atangira kuyegeza abanyamuryango nawe akavuga ko ministere ya imuri inyuma kugira ngo yongera yiyamamaze kare tari byo kuko biza kuba byo twari kumubona rimwe sero si ibintu byumvikana hariho n'abantu icyo gihe bamugiye inyuma bashobora kuba bagiye no kubizira baravuga ati ko nyamara uno muntu twegera tubeshye yatubwiye ko inzego zikomeze muri inyuma nako twemera kumugiye inyuma iby'uko hari undi ugomba kuza ntabyo twari tuzi rero ni ukuvuga ngo icyo cyo kuvuga ngo hari abasunikwa mwabikoze nk'ikibazo iyo mushaka mugakura kari akabazo mukashyiraho akadomo
kuko gusunikwa byo rwose ni ibintu bihari kuko ntago ajya kubona ukabona nk'umuntu uvuye avuye ahantu ntushobora no kubaza president wa Ferwafa ngo amume cyangwa n'undi mukinnyi dufite yoboye mu gihugu mu bandi cyafite amateka kurusha abandi ubone gwaje kubora federation ntago ibyo bintu bishoboka hari umuntu wigeze kwiyamamariza kuba secretary general wa komite olympique ngiye n'ubuhamya yabivuze ndaho ngiye naje mva muri federation ibari ya kungufu ariko sindabona aho bakina kungufu ibyo ni ibintu niyumviye n'amaso yanjye ndaho ni ibintu bikwerekashe bishatse kuvuga ko byanze bikunze hari abantu hari urwego runaka abantu bicara bakagenda bakabavuga bati wowe ngwino uyobora ibi bintu bidaturutse kuri initiative y'umuntu cyangwa n'abanyamuryango na nyirubwite bitamuvuyeho kuko urumva yuko biranashoboka ko ushobora kubona umuntu agiye kuyobora ikintu utanasanzwe na kimuzimo cyane rwose ako ejo kastari yatubwiraga ngo ntago yegujwe ku kibazo cya Jariki yamubajije ho wa undi wandika ngo yeguye biwa rukwegura koko nanye ndabajije ese muri volleyball bo ntago begujwe paska ho ntago urakurura muri volleyball mereye kuri uwo musaza nyine ansi ambassadeur we ntiyeguye se ambassadeur yareguye arega buriya hari giye uvuga ibintu igifite urupapuro nicyo ariyo tuvuga ariko nake nk'abanyamakuru tugomba kwera urupapuro tukareba na nyuma yarwo kuko hari urupapuro umuntu akwereka ahantu hari signature n'inyuma hataba handitse ikintu ibyanditse aho inyuma rero wowe udasoma niho ugomba kureba nk'umunyamakuru urebye mu gusubiza yareguye yareguje president komite olympique navuze nti igipapuro kiri official kigaragara nuko yeguye ku mpamvu ze bwite yavuze bwite rero ni ikintu kiri vaste kiri vaga ukuntu ku buryo kumbwira ngo runaka ngo yeguye ku impamvu ze bwite ubundi se waje harugukuruye kuko se wumva gutari tayari kuki utabyanze mbere none ngo uriyeguje ntabwo ibyo bintu ari byo kuko n'abanyamuryango ubundi ngo guterana ariko kuri igihugu yabivuze icyo kiravuga ko nabateguzwa iyo izo ni inzego zibanze ariko ntabwo ari siporo izo ngizo ni muri siporo ariko yabivuzega yabivugaga mu nzego zibanze bareguzwa bareguzwa mu nzego z'ibanze ariko ibyo sigike ibaza no muri sport ushobora kwibaza uti se wenda aho nibeguzwa ku rundi ruhande wenda iyo babona yuko babibeshye ariko icyo kintu tushaka kureba none ubwo wenda turaje none tubyinjiremo ari muca mu ngero zitandukanye mu kanya tubyinjiremo turebe se aba bantu koko barazanwa sibyo hari abantu se babasunika baba ari bande se babazana yes nabonye ari bande babasunika kuko icyo nicyo kintu tugomba kurebaho noneho ese bwaba ari byo buryo bukwiriye bw'imiyoborere yacu muri sport niba twifuza ko yatera imbere icyo reka tuzubwo tukigare mu masegora makeye.